urashaka gukorera amafaranga wifashishije AI, urimo urashaka gukora online business wifashishije AI, urimo urashaka wenda kugira agaside hustle wazayukuramo udufaranga wifashishije AI bitakuvunye. Muri iyi challenge y'iminsi 7 tugiye kubaka ikinyamakuru, tunarebe nimwe twazaye dupostinga content za AI kuyo twabibyazamo amafaranga. Ubu ngubu aho AI igeze, ubu nibwo bumwe mu buryo bwizewe 100% ushobora gukoreramo amafaranga side hustle bitakugoye wifashishije AI, ukaba wanikifashisha blog yawe cyangwa se ikinyamakuru cyawe. Muri iki cyumweru rero tugiye kurebera hamwe uburyo ibyo bintu wabigeraho. Ntucikwe, reka tugere muri challenge y'umunsi wa mbere. Challenge ya kino cyumweru ni ukubaka ikinyamakuru cyangwa se newspaper website. So bumwe mu buryo nk'uko nabivuze, bumwe mu buryo ushobora kwizera ko AI ubungu ni AI igeze cyangwa se ChatGPT n'izindi zigeze, ntabwo iri yatanga uburyo bwuzuye bwo kwa abantu bakora amafaranga. Ikintu cyose bumva ko atakugikora amafaranga ukoresha AI, kuko iracyari mu cyo twita baby stage, iracyari ku level yaho umuntu akirusha ubwenge izi AI. Ariko mu minsi za nko muri 2000 ubushaje bugaragaza ko muri 2027 tuzaba turi kuri level imwe na AI. Icyo wowe wakora na AI yagikora nyine 100%. Ubwo turimo turayirushamo gake, ariko mu gihe cyiza muri 2027 tuzaba turi kuri level zimwe. Imyaka iza noneho yo izaba biturenze. Rero ubumwe mu buryo AI ushobora kwibyaza umusaruro buracyakenera ko umuntu yinvolvinga, buracyakenera ko nge nawe twinvolvingamo. So rero ibimwe mu bintu, imwe mu kazi, ibintu ushobora gukuramo amafaranga wifashe AI mbere byabaga bigoye, ni ukwandika amakuru, ni ukwandika amapost, ni ukwandika inkuru, ni ukugira ibinyamakuru nka bino by'igihe, bino bya Inyarwanda, bino mu mucuruzi, bino ngo umuryango.com. Bano bantu nyine bandika, bano ba author bandika kera nyine byabaga bivunanye kugira ngo ubone inkuru, kugira ngo ubone ikintu wandika byabaga bigoye cyane. So ariko uyu munsi hamwe na AI wakandika inkuru irusha ahubwo niyo umuntu yandisanga wifashe AI. Nababwiye ngo uzi gupromptinga neza, uzi gukoresha neza ChatGPT, uzi ukuntu ukora inkuru yawe neza, tuzabireba, uzasanga ukora ibintu bimeze bitandukanye, binarenza ahubwo n'ibyabano bantu. Ibinyamakuru rero cyangwa se ama newspaper ari ishyura, ubona amafaranga, ntago ari scam. Ni imwe muri online business wakora cyangwa side hustle wakora, ukaba wizeye ko uza kubona amafaranga nubwo mu by'ukuri atari umurengera, ariko nta mafaranga ushobora kubona akiyongera kuyo wabonaga. So ibinyamakuru byunguka gute rero? So urabona ko nk'igihe kadwiye nk'urugero hano ku Gihe, murabona hano ahantu hejuru ngo launch your career as, ubona bano bantu babishyuye Igihe. Ibi babyita deal, cyo kwita deal, cyo kwita local brand, nuko ama brand arabishyura. So urabona abangaba nka umujyi wa Kigali wabishyuye, murabona ko MTN yabishyuye, bano bantu babishyuye. Ubumwe nimwe mu buryo buno n'uburyo buri traditional mbere bwabaga buri mu binyamakuru byanditse nko mu mvaho nsha, abantu bakira murabizi byaga biri mu mvaho nsha. Ariko uyu munsi nyine biri kuri website. Iyi rero ni imwe muri deal ibinyamakuru byungukamo. Ariko buno buryo umuntu uri gutangira nge nawe cyangwa se imwe challenge byagorana, kuko kugira ngo ugere kuri deal yuko Igihe ukora nawe na Copedu, ukora na zino za MTN, ukora na za Primus, na bino biri likely biragoye cyane. Bano ngo buy or rent biragoye cyane. Let me be honest, you don't even bino wanabitekerezaho cyane kuko biravunanye. Ariko ubundi buryo bworoshye umuntu abona amafaranga ni buno buryo nk'ubu ngubu bita mucuruzi.com. Niba muri kubibona bino bintu ngo announcing face base, iyi ni advert ya Google. Urabona ko kuri iyi website, nk'iyi website ya mucuruzi.com huzuyemo amatangazo ya Google. Ni bino bintu byuzemo bya Google, zino zose muri kubona. Ano matangazo uri kubona ntago ari aya Mucuruzi,
ntabwo ari aya mucuruzi.com, aya ngaha muri kubona aha ngaha, bino muri kubona ntabwo ari mucuruzi.com wabishyizemo. So bino bintu rero muri kubona bino byose, bino ni Google yabiplasinze, yabishyize mu iyi website. Bivuze iki? Mucuruzi.com abona amafaranga biciye mu cyo twita Google AdSense. We cyakora apostinga utuzi, which I recommend ko namwe muri mu bintu uzakora ibingi nabyo tuzabireba ko bino bintu birimo iyi kategori ya job post, irimo akazi, apostinga utuzi, apostinga ngo scholarship, na bino bintu ni ibintu by'ingenzi cyane. Apostinga bijyanye n'utuzi, yarangiza Google plasinga amadi yayo, yemera guplasinga amadi yayo ikamwishyura. Ibi ngibyo ngewe nanjye nibyo nakoze, ndabizi neza na kwijana birakora. Of course mu gutangira utangira nk'utudolari 2 3 kamwe, sometimes nyine ukabona kuba disappointed, ariko ndishura neza ikinyamakuru cyagikora neza, blog yayikora neza, ntago wazajya ubura. Let me be honest, mu kwezi ntwazajya ubura hagati y'amayero cyangwa se y'amadolari 150 na 200. Ariko nk'uyu mucuruzi.com nkurikije igihe kuko ari mu bantu twatangiranye, nanjye ngitangira yaratangiye baracyari. Nguyu I can bet ko ashobora kubabona na miliyoni cyangwa miliyoni n'igice z'amanyarwanda. Ariko nyirumve ko amaze imyaka myinshi kuva muri 2017. Ubu nibwo buryo buri very honest muri iyi challenge nzabereka muzamwakoresha mubyaza amafaranga ibi nyamakuru byanyu. Ushobora kuba ufite akazi kawe ukavuga ati ndajya nzinduka mu gitondo posting inkuru enye. Ushobora kuba weekend ugapostinga, ushobora kuba muri saa sita ugapostinga, nimugoro ugapostinga. Uko posting inkuru nyinshi cyane niko abantu babisoma, niko n'abantu utangira kubona twa dolari twiyongera. Ariko ikiba gikomeye cya mbere kurenza ibindi ni kubona AdSense. Rero muri challenge nzabere kubyubaka ikinyamakuru kizima, uburyo ushobora kubona AdSense ikora. Imaze kubona AdSense, oh my gosh nshuti yanjye, sinzi uburyo nyine nabikubwira uburyo bino bintu ari ingenzi cyane. AdSense buriya ni umuti. Uzi kuba wicariye ugasanga wenda wabonye amadolari 4 ku munsi, amadolari 10 gutyo, bitewe n'ibintu wagiye upostinga. So ariko ugende kwivuga, ntimubifate nk'ari ibintu biri very simple. Nyine bizasaba hard working, bizasaba gukora, ntabwo ari ibintu bizaza nyine bivuye nkaho. Ngewe nyine intego mfite ndimo ndagerageza kubabwira honesty online business ya nyayo, apana ibintu byo kubabeshya. My friend, nyine online business mu minsi ya mbere, mu mezi ya mbere biravuna. So niba utiteguye kuvunika ukaba wibwiye kuri kuza kuyaragura amafaranga, nshuti yanjye, iyi ntabwo ari video yawe, iyi ntabwo ari audience, iyi YouTube channel ntabwo ari yawe, waje muri wrong place. YouTube channel nako online business nicyo twita passive income. Passive income bivuze iki? Bivuze ngo ari uzagira amafaranga azageza wicariye, ariko ntago bajye babwira ko hari imyaka cyangwa se amezi runaka waramaze utaryama kugira ngo ibyo bintu bizagera ahantu bigirute byikoresha. So rero tuziga blog, tugiye muri channel no gukora blog, twige n'uburyo wayimonetiza, tuziga kuyubaka, twige gupostinga, twige no kuyimonetizinga, twige n'uburyo wayamamaza. Nibyo bintu bine tuziga. So challenge yacu izabigizwe na bino bintu. Of course the requirement ukeneye kuba ufite time, umwanya, nibuze video nibuze ku munsi amasaha 2. Cya kabiri laptop cyangwa se smartphone. Icya gatatu kuba ufite internet. Icya kane kuba ufite ikintu runaka wumva wifuza ushaka kuzatanga value. Niba nta value ufite, niba nta kintu ufite cyo gutanga, bizagorana cyane, kuko online business cyangwa business yose nkuko nabisobanura muri video y'ubushize n'umutarare bigenda birebe ivuga kuri online business. Icya mbere ni value. So umunsi wa mbere tuzareba, uyu munsi turareba ikinyamakuru ni iki, turebe gikorute, turebe nibiki bisabwa, turebe se ni gutyo wacyubaka, turebe n'ibintu bigize website y'ikinyamakuru, turebe n'uburyo bushoboka wagirute wagikuramo amafaranga. Umunsi wa kabiri tuzareba no tuzacyubaka.
tuzubaka ikinyamakuru. Umunsi wa gatatu tuzareba uburyo ukora content nzima, icyo twita SEO content, ya content YouTube Google yabasha gusoma, ya content yaba ranked kuri first page. Umunsi wa kane no tuzareba uburyo wakamamaza, n'uko wabona traffic kuri website yawe. Umunsi wa gatanu tuzareba uburyo noneho wakora icyo kwita email list cyangwa aba subscribers, kugira ngo uzajye ufite abantu runaka guheraho, ufite nka email y'abantu 1000 bangahe ushobora guheraho. Ujye nayo musi y'ibinyamakuru barakubwira ngo subscribe, cyangwa nayo bakora subscription, ku buryo ufite nk'inkuru yawe, ufite nk'abantu nk'igihumbi ba subscribinze, wayipostinga ikatako bijya mu email yabo, ku buryo urumva ugiye gutangira n'ugiye gutangirira kuri zero, ufite abantu runaka kuri guheraho. Tuzareba uburyo ukora email list. So umunsi wa gatandatu tuzamonetiza ikinyamakuru cyacu, tuzareba uburyo wamonetiza kuri Google AdSense. So ku munsi wa karindwi nzaverify nka email amanu za website mwakoze, tuyirebe ibibazo mwagiye mubaza, impunye mwagiye mugira, byose tubisubize, noneho ubwo challenge ibe irarangiye. Website iri iki? Ese website y'inyamakuru ni iki? Kuko nibyo tuzifashisha. Reka tugira ubumenyi bwibanze kuri website se ni ibiki bisabwa kugira ngo munagire website korute iteye ni ibiki bisabwa website. So ubundi website yifate iduka rya online, isomero rya online, banki ya online, ibintu byose nyine ibyantu byabaga buri mu buzima busanzwe, kugira ngo tuyibone kuri internet, tuyibona biciye kuri website cyangwa se kuri application, ariko turimo tarereba kuri website. None ukuvuga ngiki, niba twasomaga website, niba ngo twasomaga ibintu ni mu buryo mu mpapuro mu bitabo, niba twasomaga ibinyamakuru, noneho kugira ngo tubashe kubisoma turaca kuri website. Ngo wafashe ibintu byo mu buzima busanzwe biza kuri website. Website rero yifate nibwo buryo umuntu abasha kubona ibintu kuri internet. Umuntu agira ikintu cyose abona biciye kuri website. Website rero iba yubatse mu cyo twita ama pages. Pages ni ngo ni nk'ibyumba. Ni ngo tuve nk'urugero rusuye hano igihe, hano uhitira ni page. Ngo barayubatse kugira ngo kano kantu kidisplay gutya bino bintu bizaranga, iyo ni page. Iyo ngo ni page yikaze, homepage. So ubu nkanze nkano tuwe nkanze ngo kuri politique nkanze ku yindi page, ku kindi cyumba nayo barubatse uri icyo cyuma kizagaragara. Nkanze no kuri iyi nkuru ubwayo nayo mba ngiye mu yindi page. Bivuze iki ngo website ni uruhurirane rw'amapaje, cyangwa se n'uruhurirane bw'ibyo byumba umuntu abasha kubona. Ni ukuvuga ngiki, niba nyene ahantu tufatana nka e-commerce, niba nyene ahantu ibicuruzwa bizajya bigaragara kuri internet, iyo page ukuntu ibicuruzwa bizajya bigaragara, iyo ni page. Niba nkoze ku gicuruzwa uburyo igicuruzwa kigaragara, iyo nawe ni page. Mu yandi magambo, ibintu mu buzima busanzwe byari bimeze kuri internet biciye kuri website byubatswe mu buryo bw'ama page. Natwe rero ikinyamakuru tugiye kubaka tuzacyubaka nyine mu buryo bw'ama page. Twubake page ibanza, twubake page y'amankuru nyinshi, twubake page y'inkuru, nyine ibyo bintu tugende tubyubaka. Mu yandi magambo, ngerageje kubisora mu buryo butari tekiniko cyane. Fata website nk'ahantu ibintu bya biri mu buzima busanzwe bishyirwa kuri internet kugira ngo abantu babashe kubibona. Ibyo bintu babibona mu buryo bw'ama page. So tugiye kureba ibintu requirement, ni iki bisaba kugira umuntu kugira ngo website igaragare kuri internet. Ikintu gisabwa cya mbere bakita domain name, cyangwa se umwihariko wa web, cyangwa se indanga rubuga, cyangwa se domain name. Domain name ni biramujya mubona ngo nk'urugero igihe.com, rira ni izina. Iriya zina rigurwa buri mwaka. Domain name nuba ngo igihe.com, ngende uri gufata igihe.com, rino zina igihe.com nta muntu kwisi warigira keretse igihe.com bataryishyuye. Nuba ngo ino zina
ryishyurwa buri mwaka. Uvuga ngo abantu bose bafite ama website bagomba kuzajya rirazina baryishyurira rirazina kugira ngo rifa. Amazina yari mu buryo bwinshi, hari .com ariyo abantu benshi bakunze gukoresha, so hakaba na .rw niba ushaka ko ibintu byawe biba linked n'igihugu cy'u Rwanda, cyangwa se abantu bazajya babona ko nyine iyo website abanyiri website bakomoka mu Rwanda, ni .com, haba .org, ama NGO, habaho .net, habaho .site, ni nyinshi cyane, ariko iziri popular ni eshatu. Hari .com, .org, hakaza na .rwa, kuko nyine twebwe turi mu Rwanda ushyiraho iyo mu gihugu cyawe bitewe nuko ubishaka. Nkatwe aha ngaha kuri Afinovators ni kampani nyobora, natwe tugurisha aya mazina. Nuvuga ngo aba bantu bagubaka ama website natwe tubagurishaho kuri Afinovators. Nuvuga ngo aya mazina urigura rimwe mu mwaka. Iyo ni domain name. Nuvuga ngo uzanga tuvuye nk'urugero ukaza ugasacinga, ushobora kuza kuri Afinovators cyangwa ukaza kuri andi makampani agurisha ama domain wenda nka Teacher sam.ben.com, tukareba ko iri zina batarifashe. Iyo batarifashe uba wemerewe kurigura. Iyo barifashe ugira ute nyine ushaka nk'urugero Teacher sam.ben.com ryagize utwe ntabwo ryafashwe, ubu narigura. Ariko tuvuge nk'urugero Teacher sam.com, rino zina sindishobora neza ko rino zina batarifashe, ubona ko ntabwo riri available, bivuze ngo rino zina bararifashe. Nuvuga ngo ikintu cya mbere usabwa ni izina, kugira ngo kuri internet abantu bazabashe kukwidentifyinga, ntibakwitiranye n'izindi mbuga, ntibakwitiranye n'abandi bantu, kugira ngo Google n'ibindi bintu bitakwitiranya n'abandi. Ugira ute, ugomba kuba ufite iri domain name, cyangwa se ugomba kuba ufite aka kazina, cyangwa se uyu mwihariko wawe. Nta muntu ugomba, iyo uriguze nuvuga ngo urikoresha umwaka wose, nta wundi muntu waryitirira, aba ari ryawe 100%, ariko ryishyurwa buri mwaka, aho ushobora no kwishyura imyaka myinshi cyane. So umwitozo wa mbere, uza kuri afinovator.com, uzanga muri search wandikamo izina uri gushaka, bifatanye na utabitandukanyije, ushyiremo wandikemo researching ureko batagize ute batarifashe. Nimba bararifashe ntabwo iryo zina uzabasha kuryubakamo website. Ikindi kintu hanga bonus nzaha abantu tuzarangizanya challenge z'imisi 7, nkabona bari seriye, nkabona barakoze ama website neza, nkabona barabikoze barabikurikiranye bagakurikirana steps twakoze, nkabona babikurikize neza, nzabaha bonus iyi domain name. Ntabwo tuzabaha domain name, Afinovators izaba ama domain name bicyuze nka bonus. So ikindi cya kabiri ubusabwa kuri website ni hosting. Hosting ni space cyangwa se umwanya ya website yawe izagira ute izajya. Nuvuga ari amafoto ushyiraho, ari ama email, ari ama image ushyiraho, n'ama text wa uploadinga, biriya bintu biba bitanu bijya kwistoka kuri server ya online cyangwa se hosting. Iyo hosting irishyurwa buri mwaka. So nuvuga ngo iyi hosting nko muri Afinovators, hosting ya makeya ni 39,000, ariko ku mwaka hakaba niza 49 n'ijana bitewe nuko website yawe ingana. Nuvuga ngo kugira ngo tubashe kubona igihe.com kiri online, uko hari ahantu baguze hosting cyangwa bafite hosting cyangwa bafite service yabo, binjiramo bagapostinga bino bintu kugira ngo tubashe kubibona. Nuvuga ngo iyo kumujyamo mukabona ngo website yavuyeho, mukabona ngo website ntabwo iri accessible, kenshi biba byatewe nuko hosting iba yarangiye, cyangwa se hosting iba itari gukora neza. Ni ukuvuga ngo domain name urayigura ukayihuza na ya hosting yawe kugira ngo ibintu bibashe kugira ute bibashe kuzajya bigaragara. Ariko for the sake muri iyi challenge tuzakoresha free domain, tuzakoresha na domain itagize ute, ntabwo uzagura domain. Iyi challenge nta kintu kimwe uzakora, nta mafaranga uzatanga ya domain, nta hosting uzakoresha,
tuzakoresha izi ibiri free. Tuzakoresha hosting ya Google iri free, tunakoresha na domain ya Google iri free. Kubera ko iyi challenge ni ukwiga no kureba ko bino bintu waba uri interested kubikora, investment yazaba nyuma. So ni ukuvuga ngo ubwoko bw'ama website maze kuvuga ibintu bisabwa, hari domain name ni izina rya website, cya kabiri hosting ni ibintu byawe bizajya, ariko muri change ntabwo tuzabigura ibyo ngibyo. None tugiye kureba mu yandi magambo ubwoko bw'ama website. Dufite e-commerce nk'urugero, nk'ingi twakiye umukiriye romark.rwa, iyi ni e-commerce sibyo. Tugira blog website cyangwa se newspaper, ubwo ni igihe akaba mucuruzi, ibi zose ni blog. Ubu ni ubwoko bw'ama website. Hakaza n'ubundi bwoko bwinshi, hakaza educational, by'amashuri, iz'amashuri izo kwigira, ama e-learning, hakaza ama portfolio. Ariko twebwe muri challenge tuzubaka ikinyamakuru news and media website, niyo twebwe tuzagira tuzubaka. Nkuko nababwiye, ibintu bisaba kugira ngo wubake website ni domain name, ni hosting na content. No kuvuga ngo niya domain name ugura ku mwaka, na ya hosting ugura ku mwaka, n'ibintu uzashyiraho ku mwaka. So kubaka website rero, tugiye kureba noneho ibintu bigize ikinyamakuru. Website y'inyamakuru igizwe n'iki? Tugiye kwifashisha igihe nk'urugero rwacu, kuko impamvu nahisemo igihe nuko nimwe muri platform cyangwa se newspaper website nyine izwi. Nuvuga ngo ikintu kigizwe na website, first of all ni homepage. Homepage ni hano hantu uri kugira uri kubona. Nuvuga ikinyamakuru cyose kiba kigizwe na homepage. Iyi homepage niyo iba yuzuyeho amakuru yose, kuko ntago wafata ngo bihishe, bigiye birimo imbere ntago abantu baza ngo bayibone. Nuvuga ngo ikintu kiranga by'umwihariko website y'ikinyamakuru nuko iba ifite homepage yuzuyeho amakuru. Ya page ya mbere iba yuzuyeho amakuru. Icyo nicyo cya mbere. Ikindi kiranga website, kiranga ikinyamakuru ni categories cyangwa se ibyiciro uzagipublishingamo. Hano kugira urabona ko bapostinga politike, ubuzima, imikino, imyidagaduro, ikoranabuhanga na diaspora, ubukungu, abantu, fashion. Nawe uzahitamo ngo wenda ndapostinga, nzaya publishinga wenda ku kazi, kuri job, kuri internship, ku bukungu, wazahitamo ama categories yawe. Ikindi nuvuga ngo ukanze kuri category uhitira nyine ku nkuru z'iyo category. Nuvuga ngo ikindi cya gatatu cy'imakuru kirangwa ni inkuru. Zino nkuru nyine ziba ziri mu makategori. Ikintu kiranga inkuru cya mbere, inkuru wamaze kugera kuri za nkuru, ni tuno tugabo muri kubona ino foto. Iyi foto muri kubona bayita thumbnail cyangwa se featured image. Featured image aba ari ifoto ukandaho utarajya kureba ya nkuru. Nuvuga ngo ni ya foto ikurura abantu, niyo bita featured image. Hakaza na title. Bivuze ngo ku kinyamakuru cyacu ugomba gushyiraho agafoto gakurura abantu, warangiza ugashyiraho na title ikurura abantu, cyo twita catchy title. Noneho ukanze ku nkuru yawe ukurikira ku nkuru, title y'inkuru, ifoto, ukadakubonanye n'inkuru zirimo inkuru yawe irimo amafoto, irimo amavideo, irimo ibintu byose bigiye bitandukanye. So ikindi kintu nari kubona hanga, ukaturebe ko kuri umuryango twakibonaho, tube dukanza nko ku nkuru. Hari akantu nari kubonaho ariko ni ingenzi cyane. Aha kariho ahantu utagusangiza abantu ya nkuru. Urabona ko badakwibasangiza kuri Facebook, kuri WhatsApp, kuri Twitter no kuri email n'ahantu hagiye hatandukanye. Ugafata link yawe wayohereza umuntu ahantu ushaka.
ikindi ikinyamakuru kiranga ikinyu ni ahantu ho kwamamariza. Murabona ko ngaha ku muryango urabona ko ngo biriho kwamamariza. Naho ikinyamakuru tuzakora ikinyamakuru gifite ibi bintu ahantu wamamariza. Rero ubwo ngubwo muri rusange ibintu bigize ikinyamakuru ni home page, ni category, ni post, ni thumbnail, featured image, hakaza title, hakaza na content ya title, hakaza no gusharinga. Noneho ikindi cya nyuma ni uko ikinyamakuru